bazwiho ubuhanga bukomeye cyane mu kuyobora ba mukerarugendo, akaba yitwa Bigirimana François, akaba ari umugabo bitangiye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri. Tutaravuka abitangira tuganira nawe twari tutaravuka tugwaye ikaze mu kiganiro amahumbezi. Murakoze cyane nk'uko ubivuze, nitwa Bigirimana François, nkaba ndi umwe mu bagayide muri RDB nkora muri parike y'Ibirunga, kuko natangiye mu 82. None mukaba mwantumiye hano kuri Radio Rwanda, nanjye nishimiye kongeza aha ngaha. Ni byiza rwose, biradushimishije kuba nawe uhari. Reka duheraho rero inyuma, 82 winjiye muri aka kazi, ni iki cyatumye ukinjiramo, byagenze bite? Cyatumye ninjira mu aka kazi, ubundi ngitangira mbere y'82 nakoze ikintu cy'ubuporoteri, noneho abaturisiti igihe batangira kuza bake bake bake, ubwo ni kwa kundi twaza kwa mukerarugendo imizigo n'igihe gitoya. Ubundi urabona uriya muntu witwa Diane Faustin Nyiramukibiri, inani rimwe nabaye umuporoteri iwe nkajya ntwara ibyo kurya, noneho nakoze umwaka, ubwo ngezeho nza guhindura none na kabiri ntangira mu by'umwungagi. Ariko uko nagendaga ibyingagi nyumva amakuru yazo, numva ari ibintu nkunze cyane, nubwo n'umuporoteri noneho biza kunyinjira mu mubiri, numva binshimishe, numva ko nabitangira. Ubwo bitangira neza neza, ubwo ndatangira inani kabiri, ubwo ntangira mu mushinga witwa PSG ariyo Gore de Montagne, noneho nkoramo imyaka ine, inani kane kwa gatanu, ninjira muri Orotopen neza neza. Ubwo icyo gitangirira ni kabiri, ufite imyaka ingahe? Bona, mfite imyaka 20, nari nkiri umusore, 23. Ushobora kuduha ishusho Orotopen icyo gihe byari bimeze gute, ugereranyije n'uyu munsi? Usanga uyu munsi ingagi turazizi, ndetse n'uburyo zirindwa n'iki zibungabungwa, icyo gihe byari bimeze gute, cyane ko hariho na ba rushimusi? Duha ishusho. Ubundi icyo gihe babishimutse ko bari benshi, nubwo abagaradi bari bahari, ariko bitandukanye n'ubu ngubu. Ubu ngubu zararinzwe 100%. Icyo gihe barazi kuri bakoraga patrouli no kuzikurikira, barazikurikiraga, ariko barushimutse bari benshi, kuko barushimutse bumvaga yuko n'ingagi nubwo zari zihari ariko nta kamaro bumvaga ko zabamarira, kuko nta kintu bazibonagaho. Ubu rero bitandukanye n'icyo gihe. Ubu amafaranga abantu batanga baje gusura ingagi kagenda kagera ku baturage, noneho baje kumva akamaro kazo, noneho ko zifite akamaro. Icya mbere ariko bitewe n'iki? Bitewe n'umubyeyi dufite mwiza, nicyo nabo muri local community, abantu iyo baje gusura ingagi amafaranga batanga agenda kagera ku baturage. Wakomoje kuri Diane Faustin, ni umugore uzwi cyane mu kuba yaragiye agerageza kurinda ziriya ngagi, ndetse batubwiye ko ari ukuntu wamutwariraga ibiryo n'iki. Byari bimeze gute gukorana nawe? Yari muntu ki? Diane Faustin yari umuntu, yari madamu, yari umuntu, ntago yari yakabaye umugore, yari umukobwa. Ubu ntabwo muneke nubwo yavuye mu mibiri ashaje, ariko ntabwo yari yakabonye umugabo, kuko umuntu yabonye umugabo niwe twita ko ari umadamu, ari umugore. Ubwo rero icyo gihe ku bwa Diane, nubwo Diane Faustin we yakoresheje uko ashoboye kose, ariko abantu ntibabyumve kubera ko nta kintu babonaga cyaziturukagamo nk'ukizo cy'abasanga. Diane Faustin yazicungiraga umutekano, yarazirindaga, ariko abaturage bo ntibabyumve kubera ko nta bunofisi babonaga iziturutseho, kimwe nk'uko buno ituruka aha nka mbere ntabwo bubakaga amashuri, ntabwo abaturage bagiraga ibibazo ngo babafashe. Ariko buno ubu bubaka amashuri, bakora imihanda, amahoteli garagwiriye. Ubu nko mu Kinigi dufite amahoteli 18, abantu bose baje bakurikiye ingagi. Izo ngagi baje bakurikira abantu batuye mu Kinigi hafi ya bose, benshi bakora kwa mahoteli. Dufite abantu abaporoteri bageze nko kuri 400, bose bakora aho ngaho. Yemwe n'abaturage baturiye aho ngaho benshi bagenda babona akazi muri parike y'Ibirunga. Ubwo rero abantu nicyo cyatumye bahagarika no kuzikurikirana kuzitega. Noneho urabona
n'abantu babubakira amazu abaturage nk'abakiki aho kwishamba bagenda babubakira amazu amabati ku abantu babuze ko nta muntu kiri muri nyakatsi ibyo byose tukesha iki tukesha ingagi hari abantu bakora ku rukuta nago ruvuye ku mupaka wa Uganda kugera kuri Congo ingagi za imbogo za rusenya abantu bakora aho bose barahemba amafaranga avu mu ngagi gakora ibintu byinshi abaturage rero bamaze kumva ko ingagi bafite akamaro yemwe nta muturage uturiye hariya hafi ya bose bafite amatelefone gaturutse hehe mu ngagi iyo hageze akanyamaswa gaturutse mu ishamba kamanutse kageze nk'umu baturage abaturage bahita batabaza kwa chef warden kwa conservateur batakanyamaswa kamanutse abaturage bakakabungabunga bari kuko bari guhamagara ariko bari kureba uko bagasubiza muri paraki kubera iki kubera ingagi ayo mafaranga reka tugaruke inyuma rero ku buzima bwawe byinjiyemo mu byukuri ubuze ko watangiye utwaza abantu ariko utangira kugira urwo rukundo rw'ingagi niko urwo rukundo rwaturutse hehe rw'ukunda ingagi hanyuma watangiye kuyobora bamukerarugendo bite dusangize iyo experience yawe kuko nyambona unafata unazegera ukagerageza no kuzigana no kubita gutya umunsi wa mbere uhura n'ingagi mu maso gutya byari bimeze bite ubundi kubera ko numva kuko Diane avuga avugana nazo ngihura nazo ubwo nanjye ibintu byari bimaze kunyinjiramo kuko iyo ukunda ikintu kiraza nka rukuruzi kikagusanga utari wanakingiramo neza ubwo rero numva uko bavuga nanjye ngiye gutangira ako kazi ngasaba numvaga ari ibintu bimaze kunyinjira ngo bavuga ko gutese ngo ngumubire uganira nazo ingagi nuko turi kuganira natwe niko tuganira nazo ariko hari imyitwarire runaka ugomba kugira uragenda ukazigeramo ukavugana nazo ibyo bintu maze kubimenya ubwo n'ingagi uba wamaze gufata gahunda yazo uko ziba zimeze ubwo rero ibyo bintu byari bimaze kunyinjiramo nkajya ngenda mvugana nazo nka groupe natangiriye muri groupe yitwa Nofu ariko ntago yari yakamenyereye abantu neza ubwo nyitangiramo yajyaga recharginga ariko yacharginga ukagerageza kwicara ugaca bugufiye iyo uciye bugufi rero icyaginze uravuga iyo uvuze gutyo yumva ko ari mugenzi wayo waje kuyisura na shefu uyoboye umuryango ibwira umuryango rwayo ko basuwe ikagira ubwo ibivuze ati nta kibazo cyahari nguko nawe umuntu iyo ngiye iwawe mu rugo aravuga ati muraho uti ni karibu iyo umuhaye karibu na shefu rero niko ivuga ibihaye umuntu karibu ubwo abana bagatangira bagakina aho ngaho ukazireba ukishima ukumva ibintu mbese ibinezo bikugiye mu mubiri ubwo iryo tsinda wahereyeho ni naho rya havuye izina bakwita se nine yes byagenze bite ngo bari kwitirire ubwo ngitangira nyine aho inane kabiri niyo groupe bahise bantangizamo muri groupe Nofu ni yitwaga Nofu ariko ubu ntangiye nakoreraga projet de gore de montagne hari umuzungu witwa Marco Conduti yari umunyamerika ubwo niwe yakoraga nimwe yakoraga ubutwara abanaga nge nawe nzibamo nkoramo imyaka 4 ariyo groupe ndi gukora mu ntarahindura kuko buno ugomba gukora muri groupe guno munsi ejo gamu yindi bugacukaje mu yindi ariko icyo gihe nabaye mu iyo groupe kuba ama groupe gara ndi make ya twe dufite ama groupe 4 ariko iyo groupe bari banshinga nyikoramo imyaka 4 yabigiye Congo nkanayikurikira nkaba nakambika muri metro kijana bugufi ya kuko muri Congo ntabwo anakimwe ho mu Rwanda bafite paraki natwe dufite yacyo ariko muri Congo habaye bahigi benshi cyane icyo gihe nabaga ndiyo kuzicungira umutekano nkararayo nk'iminsi nk'ibiri ntangarari wanje umunsi umwe ngongera ngasubira ariko ntabwo zamaragayo izamaragayo nk'icumweru nangwa zizamarayo bibiri ariko ubwo icyo gihe kubera ko ari ibintu ukunda nkemera nkazibamo zagaruka mwanye ngagaruka ubwo noneho abandi bagenzi bacu b'abagide bakaje barampamagara nayine noneho ubwo iryo zina riza kuba nayini biramenyerekwa noneho nyuma yaho kuri leta yacu muzehe yaje gusura tuzura groupe Nofu bambi tusura groupe Sabinyo ariko yaje kuntumiza aho agiye kumpa igikombe shimwe ko nakoze akazi muri parake noneho nawe aravuga ati uyu ni nayini tubonye ababishyize no kumvaho bandikaho nayini ati tubona abandi ba nayini nk'abo bageze nko kwicenda ati igihugu cyatera imbere none iryo zina ryahise abantu bose
na Francois ni bake bari nyakuraga bose bavugaga ngo nayi ni n'iryo dia papa yanyise bigira imana ntago abantu barizi yo bahamagarana nayi naho ririzi yo zina ryaturutse ku iyo group yego naho ryaturutse hanyuma ubuzima urumva wamaze igihe kinini ndetse n'ubu ngubu niko bimeze nk'icyo gihe noneho cyero kinatangira bwo urumva abanagana z'iminsi ingahe ukaso iwawe karara umunsi umwe ukongerwa subira muri parike nk'uko wari umaze kubisobanura kubana nazo umunsi ku wundi kubana n'ingagi umunsi ku wundi niki wumva byahinduye mu buzima bwawe mu by'ukuri kubera iki kintu ukunda mu buzima bwanjye n'ubu mba ndahanga ariko ni umutima wanjye niyo guba guri izo mba ndi gutekereza icyo zampinduye muri nuko numvishe nzikunze cyane ijana ku ijana ntago nakubesha nk'ubu kuvuga ngo nakora kandi kazi oya ubu ntakariho nagenda nkaba mu rugo kuburyo ni ibintu byanyinjiyemo zanyinjiye mu maraso ingagi ni ikintu nkunda cyane François tubwire uri ingagi mbona ari inyamaswa itangaje ukuntu ni nk'iki ni nk'uruhe rwibutso waba ufite uyu munsi w'umunsi wigeze guhura n'ingagi we nikitwara mu buryo utari witeze cyangwa se hari igeze ko kubaho akantu uyu munsi udashobora kwibagirwa gatangaje n'uyu munsi ukibuka kumvugize niba nabyita ibineza neza ama y'umunsi cyangwa ibintu bindi abantu batazi ku ngagi wumva wabasangiza cyane mbo nk'ikintu nk'uko uvuze ingagi yankoreye kandi cyiza ntagomba kuzibagirwa mu buzima bwanjye nigeze kujya muri groupe Sabinho uko ingagi uzibona ziza ubwenge kimwe nk'abantu ubwo iyo groupe ni famille umuryango kuko hari abantu batekereza kubata ingagi ni inyamaswa ariko nta kubera ko abatabiye ni inyamaswa gusa ntabwo uri kuvuga ko ni inyamaswa ariko ni inyamaswa zikozwe nk'abantu nagiye muri groupe Sabinho nkiya gutangira gusura narinde n'abashitsi noneho abatezi bari barateze umutego mu ishamba imitego watega myinshi ntabwo ariyo kwica ingagi ahubwo niyo gufata utundi tunyamaswa ifumberi imbongo noneho n'ingagi ariko iyifashwemo gafatwa akaboko nk'akaboko kakaba kasigaramo ubwo icyo gihe noneho ngiye gutangira ngiye kujya gusura mbona umutego uri nkariya noneho mbona akana kari kwegera uwo mutego ariko ise nayo yari iri kuza iri inyuma y'akana noneho akana kagiye kugera ku mutego ubwo ndi kureba mbona nta kana kagiye gufatwa ise iba yageze ku mutego ironinga akana ko kataja hehe kataja kuri wa mutego irakabuza muri rwa rurimi rwazo noneho yagira ngo akana gasubira inyuma karagiye karishara ise iragenda nayo yicara aho ngo ku mutego mbonye izindi nshaka kuza tekereza ko umutego guragira ingagi wafata noneho nge naragiye kugira ngo nge gutegura wa mutego ngiye kugutegura yarambujije ingagi irakubuza irambuza imbuza nk'uko yabujije akana kayo iti François ugiye kuja mu uyu ni umwanzi uri ahangaha nanjye irambuza igira ngo nanjye nsubira inyuma gatoya ubwo nsubira inyuma abashyitsi dusubira inyuma nayo iguma aho ngaho ingagi zose igendera zisubiza inyuma gukera zisubiza inyuma natwe dusubira inyuma ubwo tumaze gusubira inyuma niho narebye ko ingagi iz'abantu ijana ku ijana kandi ari ikintu kiza ubwenge ubwo numvishe nzikunze ibyo bintu binyeramo mu buzima ku buryo ntazabyibagirwa uyu munsi rero ngira ngo imyaka 38 ntabwo ari imyaka mikeya hari byinshi wabonye muri ako kazi kawe hari imbogamizi runaka ushobora kuba waragiye uhura nazo duha ishusho wenda y'ibikorwa by'akazi kawe aka ngaka kubwiga iyo uri muri parike biba bimeze bite iyo ndi muri parake ubundi hariya muri parake ya Kibirunga iyo tugiye mu gitondo tuba dufite abantu bagiye mu gitondo kare kare abatrakazi binjira saa moya noneho twe tuza kwinjira nka saa tatu ariko baba babyutse mu gitondo kare kare barajya kuzishaka ingagi iyo bazigezemo tuba dufite radiyo duhita dukomunikana bakakubwira ahantu kuko mu ishyamba ahantu hose hafite izina hafite izina uko twagiye tuyita uko twagiye tuyita noneho bakakubwira bati turi ahantu aha n'aha icyo gihe noneho weho uhita ugenda ubwo abashyitsi buri nabo uragenda ukagera kuri riziyeri ukabaha briefing ukababwira urugendo mugiye gukoresha niba ahantu harakoreshwa isaha ubabwira ko ari isaha ni groupe mwawe mugiye gusura aho uko murayisanga aho ngaho abazigiyemo ko bazimaze kuzibona ubwo mufata urugendo noneho mukagenda icyo gihe ibyo utekereza ntabwo utekereza ngo se iyo mu ishyamba harimo inyamaswa nyinshi harimo imbogo harimo inzovu harimo n'izindi nyamaswa ntabwo utekereza ngo mbese ko ndi kugenda mu ishyamba
umuntu ndahora nindi yamaswe ingikagamire nabi oya utekereza akazi kawe kugiyemo gusa kugiye mungaki kuri nabashitsi ukagenda ubaganiza uba briefing mukagenda mukagera ku nshingano iyo mugiye aba harabakira rugendo baba barigeze kukunaniza mu kazi kawe ugasanga ibyo babwira ntaga ari byo bari gukora na ntago ibyo bintu bikunze kubaho abantu bo imyaka amazemo yego ntago ibintu bibora kugira kere ku muntu umwe twajyanye mu Dagi ariko nabwo ntago yananije kubera ko naha nabantu bamenyeye kugenda ahantu aba atari cyondo akandagiye nko mu cyondo abaravuze ati Francois ati ibintu wanzanyemo ni ibiki ati dore tutangiye kuja mu cyondo nti none ni imvura yaguye ntago ndi byagenda turi semeni kwiba bashatse mukurakara ageze bagenze baramubwira batuye atwaje tuzi ko imvura igwa kandi yari yatubwiye ko tuhambara inkweto tuzana imyenda y'imvura imbere miyabure byose Francois nta makosa afite aza kubyumva cyo korona barishima turakomeza turagenda turasura turangije ati Francois tumba barire ati nari nchatse kuvuga ari amagambo ariko ntago nange ari nje hanyuma muri iyi myaka yose ubimazemo unavuga ko ari akazi udashobora kuba wahagarika donc kavuyemo wajya mu rugo nta kindi wakora niki kakugejeho mu buzima bwawe ni ibintu bikwinjiza bikubeshejeho ku buryo umunsi uguti navuye ahangeza ahangaha ibyo akazi kangijeho kuko ni byinshi mfite abana barize ubu benshi bari kurangiza na hafi ya bose bagiye abatoya nabo bagiye kurangiza no mu iterambere hose naho byanyi hari byangije rya kangije muri byinshi tubwira ibyo ngibyo by'iterambere twumve koko ko ari akazi kuko ari umuntu wumva ko kuba umugide akazi gaciriritse kadashobora gutuma umuntu atera imbere oya ntabwo ari akazi kabi ni akazi keza akazi k'ubugide ntabwo ari akazi kabi ni akazi keza kirika ari weho hari ibintu bikurimo ariko none ntabwo byatuma udatera imbere kuko umutwe ntabwo byatuma utagira umutungo ntabwo navuga ko ndafite umutungo ndawufite ibyo bakanarubatse ufite n'isambu muri make ntacyo mbaye ahantu ugeze kubona amashusho ufungura ni kijipe cyiza cyane ni cyawe nacyo ni yanjye niwa ngo ni akazi roho kabeshaho byose niho nabikeye niho mbikesha nta handi watembereje ba mukerarugendo benshi abantu batandukanye umuntu watembereje ukavuga uti nubwo nasezera mu kazi uyu nguyu kuva mujyanye mu ngagi barushimwe baba bantu natembeje abantu benshi nko kubivuze aya cyambere najanye president kandi naramutwaye inshuro nyinshi cyane ntabwo ari rimwe si kabiri ni umuntu ukunda mu bidukikije akunda ingagi cyane aje kenshi mutwara natwaye Bill Gates nawe namujyanye mu ngagi inshuro nka zingahe ni benshi bagenda natwaye Jakana ni benshi nagiye ntwara Nenye kukubaza nti haba hari nk'umuntu wigeze gutwara utazi ko ari umustari utazi ko ari umuntu uzwi ukaza wenda kubibwirwa nyuma cyangwa se ukabimenya nyuma bo icyo kintu kibaho ushobora kumutwara utabizi ariko abantu bose ubafata kuko ari aba niba ubonye umuntu wese uramwakira ntabwo ugomba gufata ngo ese uyu ko ari runaka mufate nk'uko narafata runaka abashitsi ko yagutera wenda guhindura imyitwarire yawe bitewe n'uwari we bo oya ubwo byo bigiye guhinduka gutyo ubwo wica akazi kawe nk'uko niba twavuga tuti niba tujyanye na muzehe ntabwo nawe muzehe byatuma twegera ingagi ngo tuje kuyikoraho kandi icyo kintu kibujijwe nangwa si noneho nguriya nk'uko ari runaka ngo we ngo reka tumujane muri metero 50 oya abashitsi bafata kimwe kuko umuntu wese yaje kugana umufata kwa umushyitsi tuvuge noneho nk'uko wabitubwiye ko mu bantu wishimiye kujya harimo n'umukuru w'igihugu ako kanya uba wiyumva umeze ute ari wowe umujyanye urumva iyo umutwaye wumva ufite ibinezero ibyishimo bya gusaza nta ntuwa uri namuze kuko umwumve wumve perezida ni perezida
kumugayidinga ubona uri imbere ye agenda gukurikiye ufite ibyishimo byinshi cyane byagusaza urabona ko na hano byamusaze cyane biragaragara oya birori of course uyu munsi usanga aba jeune nk'ubu nkawe epa cyangwa ngiyewe hari igihe tuba dufite nk'umuntu watwinspiye kuba twarabaye abanyamakuru hari n'umuntu ushobora kuba dukurikira ubu ngubu avuga ati nahita ashaka kuzaba umugide nkabigira imana tubwire nk'amabanga umuntu ashobora kuba yakurikiza kugira ngo abe umubwide nyawe mwiza ubundi ni byiza nk'umuntu w'umujene nkamwe nabwo aje mwaka akazi kacyo bisaba icyo bisaba ubundi bisaba kuba warize uri kuvuza icyongereza ukabuza igifaransa bishobotse ukabuza n'igiswahili usobotse ukabuza ushoboye no kuvuga n'ikidage ubwo imana yaba ibyaye amavuta ariko icyo gihe uraza ugasaba akazi ubwo iyo ugeze hariya nubwo hari ibindi natwe tukwigisha kuko ugomba kumenya ishamba nari ya shamba nabwo ugomba kurimenya nk'uko tuvuze tuti hari ahantu hitwa runaka ubwo icyo gihe abusanze nabo barakwigisha kubwo umunsi uzagenda wenyine nawe uzahamagara uriya wagiye mu gitondo kare kare akubwira aho ingagi ziri nawe ugende utamanze gushakisha ugende ujya ahantu ariko noneho twakwifuza nk'ubu uje nk'ejo nkabwo tukajyana ntakwishima cyane none se efa twajyanye wagiye urahindura akazi uravuga ko bisaba kuba byibuze warize uzizo ndimi of course wowe wari warize ntabwo nari narize ariko noneho ntabwo twa niba naragize amahirwe ntutwavuga ko abantu bose ariko bayagira ngo dufate abantu tugire gutya nanjye ni amahirwe nagize kugira ngo ururimi ubonye ruje uretse ko hajemo ingengere n'amahugurwa nagiye mbyitoza mvuga abantu bafata abantu bakanyisha ariko haza no kuza amahugurwa RDB ikajiduha amahugurwa biza kuza ariko noneho ntabwo twatangira mu gihe tugeze mu iterambere gufata umuntu utarize kwitushye kumuha akazi icyo gihe kiragiye ubundi ni kubwo byari bimeze nta n'abantu babaga bari benshi ugiye babaga barize ubwo icyo gihe nuko nari nzi gukurikira trace y'ingagi kumenya gushaka ingagi icyo gihe ntabwo ari ngubu buno umugide agenda bamuhamagaye ariko kiriya gihe wakurikiraga inyawe y'ingagi trace yaho zanyuze ku buryo ugenda ukazigeramo uri n'abashitsi ubwo icyo gihe rero ko nari nzi gukurikira ingagi niho bahise bangiramo ariko noneho umuntu tuba dushaka kuko abantu biga bakamenya ubwenge abashyitsi bakaza nk'icyo gihe hazaga abafaransa gusa n'abafaransa baza gusa abantu bavuga icyongereza kiriya gihe ntabwo babonekaga ariko ubu hari kuza abanyamerika hakaza abaturutse hirya no hino benshi ni icyongereza bavuga ubu rero tubonye abantu baba barize imana yadufasha ariko ubu nawe warihuguye mu ndimi urabaganiye bo nanjye ndagerageza nta icyongereza mvuga gake no ku gifaransa ndavugaho ntwara abashyitsi neza bakishima nta kibazo ngirana nabo kubera ku rurimi hari ahantu nabonye uri kurya ibyatsi hari amashusho nabonye uri kurya ibyatsi bereka abamukerarugendo hari abashaka kugaragaza iki hariya ubereka ubundi ingagi zifite amoko 200 y'ibyatsi zirya agenda atandukanye nk'uko natwe dufite amoko agenda atandukanye biriya rero nabaga nereka ba mukerarugendo ko ubwoko bw'ingagi bwo zirya bugenda butandukanye hari ibyo zirya biba birimo amazi hari nk'intoke hari sereri hari gariyumu hari umurisha zifite amoko agenda atandukanye ubwo nibyo nabaga ndi kubereka ni ibyimeza ntabwo ari byo dutera kubereka ko iby'ingagi zirya uko biba bimeze kandi nanjye kubirya nanjye nkumva bindyoheye nta kibazo mfite nawe urabyakuryoye cyane niho wongera piti gusa ese ukamiryo kamera ndamira vuko ndamira sevure ntabwo ari ukubesha ntabwo ubirya ngo ushyire mu kanwa numara wongere ubigarure wuya ubwo se ntabwo aba ari aho wabireka ukareka no kubyereka abantu watamira ibintu ukongera ukabigarura uyu urabirya iby'ingagi zirya n'umuntu ashobora kubirya akabaho nibyo nakubwiye ndi ingagi ni ikintu kimeze nk'umuntu nuko zo zidafata zifata ibyatsi zirya noneho ubitetse kubyaba ari akarusha ariko ubiriya nari nabibisi nk'uko mbirya nta kibazo kiba cyane ngira ngo hari amafoto ajya agaragara afite yegeranye n'ingagi wigeze guhobera ingagi gutya oya
guhoba biringagi ntago ndaho biringagi ubundi guhoba biringagi ntago ari byiza nta no mu mategeko ubundi ingagi distance y'ingagi ni metero 7 mbere nizo twakoreragaho ariko kubera kubona uno ikibazo twa cha corona cyaje ku isi ari icyorezo ubu twashize uno kuri metero 10 nizo dukoreraho binashoboka na 12 wazireberaho arahantu ukubona ko hashoboka naho guhobira ingagi ushobora kuyanduza kizi cyamwe kaba yakwanduza ubundi mu mategeko ntabwo byemeye no waba yarayihobeye yaramukozeho abari nkagitisha abari mbese n'ibindi babije bitunguranye ariko ntabwo tubyemera ntabwo ari byiza Faranswa hari ukuntu usanga buriya ingagi kubana nazo hari ikintu hari liya cyangwa se umubano ukomeye cyane ugirana nazo ntabwo ari ingagi zibaho imyaka n'imyaka hari zitaba imana warigeze kugira icyo kintu cya chagrin agahinda niba niko nabyita kubera ko hari ingagi wenda yapfuye wari usanzwe uzi wakurikiranaga imibereho yayo ntabwo ari ukuvuga yuko twavuga ko yapfa ahubwo ni irwaye irwaye kandi itarava mu mubiri ntabwo uzigezemo ukabona uko iba yitwaye ifite agahinda nawe umva agahinda kaje amarira akaza yirwaye usanga yitwara gute yirwaye zifite indwara zigenda zitandukanye irakorora nangwa sikagira ibicurane ariko noneho kenshi nangwa sikadiara nangwa ziradiara ariko dufite ba docteur veterinaire bazikurikirana nabo ku munsi iyo hari yarwaye bahita baza bakayivura kuko abatraka bo bagiye mu gitondo iyo bageze basanga hari cyahindutse niba hari yarwaye ukazigiramo usanga yakonjeranye nawe uri mu bana bawe mu rugo ukabo bagezemo hari warwaye ntabwo ushobora kubirwa ako kanya uhita ubimenya ntabwo ufite umugabo ugasanga yarwaye musanga mu gitanda nazo rero hari yarwaye iyo utayisanze mu gitanda usanga nawe yicaye ukabona yigunze nka gutya ukabona itishimye ukabona ikonjeranye iyi konjeranye rero ukabona yarembye no kugenda ukabona iri gukururuka kumvaga nawe agahinda kakwishe kumva ufite ibintu bije mu mubiri utameze neza yego ejo bundi habaye umuhango wo kwita izina nkawe umaze igihe ubana n'ingagi ubona umuhango wo kwita izina ufite akahe kamaro ba umuhango wo kwita izina ufite akamaro kenshi cyane nk'ubu ejo bundi twarise nk'uko bivuze ariko noneho ibintu byarahindutse mbere tujya kwita izina twatumiraga abantu bose bagaturuka mu mpande zitandukanye no mu bindi bihugu iyo turi kwita ingagi rero abantu hafi bose bakaza baturutse hirya no hino nabwo abantu bakamenya akamaro k'ingagi bamenya ko dufite ingagi utise ukabikora ku ibanga ryawe ntabwo inkuru zamamara ngo zigere hirya no hino abantu bamenye ikintu cyo kwita izina nk'ubu ejo bundi twarabitwarise ariko nabo byagenze neza twise neza ariko iyo twatumiye abantu ukabona ha abantu haje nk'ibihumbi 10 y'abantu baje bitabira ingagi manzi iyo ari umunsi wo kwita izina ikigali nta modoka isigaragayo uwo munsi abasigaye no birirwaga bari kumwara batese turi mu gihugu turi he kubera ko abantu bose baje muri parake y'ibirunga icyo gihe rero iki kwita izina ingagi n'abaturage bo mu Kinigi abo hirya no hino bigisenyi bose babahuriye aho ngaho bari kureba uwo muhango wo kwita izina icyo kintu kiro cyo kwita izina gitera ishema mu gihugu abantu bose bakaba baje kureba kuko twita izina noneho bikaba n'ibyamu no mu mahanga hirya no hino hose kumva ko ingagi twita izina ni ishema mu gihugu tujye mu bibazo abantu babajije hari uwabajije ngo umubaze ngo ingagi yakunze mu gihe cyashize uko yitwaga ndetse niyakunda ubungubu n'imico zitaniyeho iyo nakundaga guhonda yo muri groupe Sabine iracyariho irahari ufite imyaka 49 hafi 50 nguko irashaje iyo ngagi rero nayimenye 83 kugeza ubu ngubu tuyikurikirana ni shefu ishaje n'izindi zose ndazikunda ingagi zose ni zimwe ariko noneho urukumva ibyo navuze yankoreye inkiza umutego nkabona ko ingagi zifite ubwenge
iyo ngagi ndayikunda cyane noneho ifite nabagore gukunda ifite abagore bangahe abagore batandatu ariko none ifite ifite n'umusore wayo ubwo imaze gusaza umusore wayo nawe ingore zaturutse handi niwe ugenda ubu niwe urukuyobora umuryango harimo nizase ariko ntago ntago ingagi rongora ariko ntayitunga nyina ntago itunga nyina ariko ingore zagiturutse hirya no hino zindizo irazitunga nta kibazo ariko noneho rero iyo ngagi yitwa gukunda nayo ndayikundira no kwiyana nk'ejo bundi niyo nise n'umwana rwayo izina izahukuru ariko novuze uti buriya ingagi zijya kumera nk'abantu misengera amatsiko y'imibanire yazo hagati yazo hari ibintu ujya kubona ukabona mu nyamaswa bibaho nk'intare ugasanga mu byana byayo niba hajemo ingabo hari ukuntu hazamo guhangana n'iki ku ngagi bimeze bitabaho guhangana hagati y'umugabo n'uwundi niba ariko nabwo ingagi rero zo nta wundi mugabo uturuka hirya ngo yinjire mu muryango abemo ubwo yaje muko mu muryango zirahangana kwa kundo bivuze kimwe nkuko iyo ingagi ifite iyo harimo abagabo nk'abane abagore bageze ku 10 ubundi umugabo mukuru urimo nka shefu uyoboye umuryango abo bagore babaraba arabande abaraba shefu zazindi zindi abo bandi bagabo bungirije iyo bashaka kugira ibyo bakora nuko bajya kwiherera ahandi kereke de pare agomba kugutirita umugore akamushusha yamara kumushusha bakagenda bakaja ahitaruye igakora ibyirakora wa undi ise ntabimenye ariko ataterese nyine yaterese abandi bagore impande ubwo arangiza akagaruka ariko isa yibonye ubwo icyo gihe agomba kuyikubita akaba rero bazagira n'amakimbirane ikaba yayirukana no mu muryango iyo kenshi harimo abagabo batatu bane bakunze bamwe gusohoka mu muryango akagenda akaba soroteri akaba iyo soroteri nuko iribana yamara kwibana nayo ikazongera yahura n'indi yo hirya nayo ikaba rwanda ikora umugore cyangwa se niyo zitarwana ubundi umukobwa iyo afite imyaka 8 akazamukaje ku 9 ntabwo akunze kubana na se kuko agomba kuva mu muryango akajya gushaka kimwe nk'uko abantu iyo umuntu agize imyaka 22 baramusaba agashingirwa nayo rero iyo igize imyaka 8-9 umukobwa asohoka mu muryango akajya gushinga urugo abo bahungu baba baragiye bava mu magurupe ari ibisoroteri nibo bagenda bagahura nabo bakubaka umuryango nk'ubu dufite yitwa Muhoza ni urugero Muhoza shefu yavuye mu yindi gurupe imaze imyaka inikoze umuryango ariko Muhoza bimaze kugira abagore 9 ihura n'indi undi mugore aza ihura n'indi umugore aza ihura n'indi umugore aza irwana ifata umugore ubundi niyo umuryango harimo ingore nk'izo 6 nangwa 7 hakaba harimo nk'ingabo nk'imwe ariko itakunze kuzikorera bya bindi hafi buri gihe icaho ikigendera umugore cyangwa akigendera nawe umugore cyangwa akagenda kuko ibyo yaraje gushaka ntabwo aba ari kubibona atabibonye rero acaho akajya gushaka undi mugabo uramukorera ibyo ashaka ibindi bibazo byaje arabaze ngo umubaze ngo ese habaho igihe cyagenwe mu gusura ingagi igihe kirahari cyo gusura ingagi ubundi ingagi nk'uko nari nababwiye ubundi ingagi dufite nk'uko abataraka bagenda mu gitondo natwe twinjira 3 tukagenda kuko nyuma ya 6 ntabwo tugomba kwakira abantu tugeza 3 n'igice ubwo icyo gihe turahagarika kwakira abantu bagiye gusura muri parike y'Ibirunga mu gitondo baraza tukabakira kuva 2 2:00 n'igice niho bahagera tugatangira kubakira kugeza 3 n'igice ubwo iyo bigeze ntabwo tuba tucyakira abantu bo kujya muri parike y'Ibirunga yego
Reka twakire n'abantu kuri telefone bashaka kugira nk'icyo bakubaza nk'ababiri kuri telefone bashaka kugira icyo bakubaza turabakira. Twakire uyu nguyu. Halo. We. Salama. Tumeze neza. Ehe. Aha, ku buryo bazakora akazi nk'ako akora. Araje gusubiza urakoze cyane. Wi. Reka tubanze tuganire n'umutumirwa humura. Urakoze cyane. Aha, washaka kumenya niba mu bana bawe ujye ubatoza ku buryo nabo bashobora kuzakora akazi nk'ako akora. Abana banjye nabo akakazi aho biga tourisme ubu niyo bari kwiga nabo bashaka kuzakora ubugide nk'ubu nkora barabikunda cyane bangahe bwo bo babiri nibo bari kubyiga abandi nabo biga ibindi byo hirya no hino kose nabo ufite abana bangahe mfite abana icyenda ku mugore umwe afuka umwe katwakira ni kuri telefone alo alo wiriwe neza amakuru ni meza okay reka gusubize abantu bavuga ibyo bintu rwose barabesha ibyo bintu ntago byabaho kuko ingagi niba uje kwisura ibona ko ari umuntu uje kwisura izi ubwenge kimwe nk'abantu ubugome ntago zigira iyo uje guha karibu mu rugo iwayo abantu batekereza icyo kintu ntago kibaho zibaho neza zamenyeye abantu ahubwo ubonye akanya uzanyaruke uzazi tukwereka ibyiza bitatse u Rwanda yego byabyumvise Francisco uyu munsi dufite ingagi zingahe uyu munsi dufite ingagi 366 hano iwacu muri parike y'Ibirunga ariko muri kote ya Kongo tugashyiraho ya Uganda muri masifu y'Ibirunga ingagi 600 ariko iwacu ku ruhare rwacu gusa dufite 366 hari indi parike ya Bwindi ya Uganda nayo ifite ingagi 400 ubwo zikagera ku ngagi igihumbi. Turi gusoza rero ikiganiro twagiranye nawe. Dusoza mu buhe butumwa ugenera abantu baturiye hariya ya parike y'Ibirunga umaze igihe ukoreramo hanyuma ndetse n'abandi bose batarasura ingagi uyu munsi. Tukijya gusoza rero ikintu navuga ingagi nk'uko twaziganiriyeho cyane ariko zifite ahantu ziri muri parike y'Ibirunga ariko ntago hagutse cyane ku buryo zitisagaguye ari nk'ibishoboka parike bakayongera na abaturage bahatuye ku icyo kintu cyo bamaze kukimenyera barabibigishije bayaguye parike abaturage babona amadovize ba mukerarugendo benshi baza kuko ingagi ziyongereye hakagira iziva mu zindi hari igihe zisubira mu gipande cyo hirya ku bishambi ryacyo ari ritoya twasabaga rero dufatanyije n'abaturage bose bo mu gihugu cyacu tugasenga koroni irangiye ba mukerarugendo baza ari benshi noneho iterambere ryagakomeza mu gihugu ndongera nsubire aho warumbajije icyo nari ngibutakimbajije yego ndasubiraho nari ngibajije ubutumwa ugenera abaturage baturiye iriya parike ndetse n'abandi bantu n'undi muntu utarasura ingagi wamubwira icyo uyu munsi umuntu ni karibu rero abantu umuntu utarasura ingagi twakwifuza nayo ko yaza akareba iterambere tugezeho buno ibyiza bitatse u Rwanda abaturage baturiye parike y'Ibirunga rero
bo ni ibintu bamenyereye cyo kuguma kuzibunga bunga ntabwo ari byo kubigisha barazibunga bunga ijana ku ijana kuko nakubwiye inyamaswa ije bayicungira umutekano ari imbogo ari inzovu ntayo bahaga hababo kubera ko niyo izariye nk'ibirayi by'abaturage dufite abaja ku buyobozi ubuyobozi bukaza bugatera intambwe z'umurima ugwe inzovu zaba zononye nangwa se imbogo kuko ingagi zo ntago zirya ibirayi oya ingagi zikireke iyo zariye nk'indufe ariko baraza bagapima bamara gupima ahantu zaba zangirije ubwo leta iragenda ikishura umuturage abaturage rero ibyo barabyishimira byo ni ibintu bamenyereye ariko nabo ni karimo muri parake y'ibirunga n'abatari bagasuye tuhaye ikaze bazaze bari ibyiza bikikije urakoze cyane turagushimiye François Bigirimana kuba witabiriye ubutumire bwacu uyu munsi namwe murakoze cyane nanjye nishimiye kuba nageze ahantu ntihaboneka kandi kanya tuzaturaguma tuganire turi hamwe ariko twifurije ko mwazizaza tukajya kubajyana kureba ibyiza bitatse u Rwanda muri parike y'ibirunga weho wambwiye ko ejo uzaza weho ni ryari Mwakuta. Murakoze cyane Imani wa Mungu. Murakoze cyane. Murakoze kwa natwe ni nadusore kigana mu mahumbezi cyane none. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo muri kumwe nange pano.